Nongeye kubasuhuza cyane mwese mukurikirana Voice of Rwanda TV. Dutangiye isomo ku KUDODA season 18 episode 45. Ni ukuvuga ngo turimo turakora iri kote ryacu muri kureba hano. Iri kote rero twatangiye turikata kuva kuri episode ya mbere tugeze kuri episode ya 45. Uruva hano tugeze duvuze ngo dutsigaje gukora n'amaboko gusa nikora tukaba turasoje ikote ryacu. Urumva ko ibisigaye rwose n'ibikeya rwose ryaratize mu byihanganire, ariko ku muntu mushyashya dore ngiyi model turi gukora ni ngiyi kugira ngo banze ubone ese turi gukora iki, ubundi muri isomo turi kwiga iki. Mbaze nkwereka gakote imbere ni kuri akari kameze ukabonye, inyuma mu mugongo ni gutya rimeze, amaboko ni kuri ameze, byose bimeze neza ni nk'ikote, mbega n'umundi ni ikote. Ni ikote, ntabwo navuga ati ni nk'ikote kandi ari ikote. Nuvuga ngo hari umuntu aribona mu gitenge wenda akavuga ngo akarisuzugura ngo nuko ari mu gitenge. Ibyo wakora mwitese byose mu ikote, naho naho nibyo twakoze akantu ku kandi neza. Ni ukuvuga ngo reba neza akantu ku kandi. Sasa rero reka nkwereke icamake zagiye ziranga iyo modeli yacu, nta gutinda maze ngucicirizemo nkubwira ati wenda twatangiye dukata ibi n'ibi twarabikoze kugira ngo nibura ugire courage yo kujya gushaka episode ya mbere byose ubibona akantu ku kandi. Reka nkwereke nkuko ubibona hano, natangiye mbereka ati bategura ibipimo gutya ugapima gutya, cyane cyane mu gupima ikoti bitandukanye no gupima indi myenda. Niyo mpamvu nkubwira ati episode ya mbere yagufasha byinshi. None ndakubwira ati iyo umaze gupima ibipimo uragabanya ugateranya amakutire, nyuma yaho twagiye gushushanya, mwarabibonye. Iyo umuntu amaze gushushanya duhita dukata. Abantu tumenyeranye hano muri ino somo murabizi n'amadekupe narabigishije. Abantu mumbaza dekupe ngo ntabwo muyizi, iyi ni inshuro ya gatatu twize dekupe hano. Sasa rero si ibyo gusa, ndagira ati dekupe urakata kuriya kakano bankuyemo nkajonoramo hariya. Urabona hari abari mu gatuza nyine ukuntu nabasobanurira ibyo ari byo. Nyuma yaho tujya gutera ipasi, ndagira turabanza komeka kandi ukomekisha virizerine y'ibiheri cyangwa se virizerine imwe ikomeye nyine y'ibiheri itandukanye n'imwe isanzwe. Narabisobanuye byose mwarabibonye. Si ibyo gusa, ngera mu bintu byo guteranya, ndagira ati sasa rero uteranya dekupe uba ugomba guturuka hasi. Ibi byose mwarabibonye. Nyuma yo guteranya tujya kudubura, ndagira ati ugiye kudubura udubura gutya ugashyira turadufashe hariya. Si nibyo gusa, twagiye no gutobora n'imifuka, ndagira ati imifuka bayitobora kuriya. Noneho nyuma yaho iri kora turaza kurisozerezaho dutere n'ibipesu tube turasoje. Ubu tuvugana turi ku maboko. Amaboko ntabwo yasize mu ncamake kugira ngo video itaba ndende ikabarambira y'incamake, ariko ni ukuvuga ngo aya maboko niyo turi gukora. Ni Voice of Rwanda TV rero, urabona agakoti kacu kameze neza imbere n'inyuma, n'amaboko ameze neza rwose. Nta kibazo na kimwe iri kote warishinja uvuga ati aharanda habona ikibazo, dore rimeze neza. Urabona ko rimeze neza, n'uryambaye neza twapimye bwa mbere muri episode ya mbere, urabona ko ryamukwiriye neza rwose nta kibazo. Sasa rero nyuma yuko ubibonye kora subscribe hanyuma dukomeze. Nyuma yo kora subscribe aho turayikora rero, reka dukomeze twagarukiye nta gutinda hano masubije inyuma gatoya. Ni ukuvuga ati ko turi guteranya amaboko yacu tumaze gushyiraho ibipimo, ngira ati hano turashyiramo nka 6. Kwa nibyo turimo guteranya amaboko. Ibi byose mwarabibonye ko masubije inyuma akantu gatoya, nkavuga ati sasa rero kubera ko hariya nyine iyo umuntu apima igipimo cy'umuzunguruko w'akaboko apima umuzunguruko wo hasi ku kaboko n'uwo hejuru. Hari hejuru nyine hari ukurumaze ku gipimo cya nyaho, nkabona habaye nkahese cyane, nkavuga ati reka mahitureho gahoro cyangwa se marekureho gahoro. Akantu gato gusa ko kugira ngo ahantu nyine hatiheta cyane bikagaragara ari ikibazo cyane gikomeye. Niyo mpamvu rero babwira ati kurikira neza akantu ko kandi nibyo byiza, birafasha cyane kubera ko ibi ngibi rero by'akantu ko kandi nawe bigufasha kuzakora ikote neza bikagenda neza. Ni ukuvuga ati iyo umuntu amaze gushyiramo akadodo kariya kari amaze gushyiramo, urwari rwabajemo bwa mbere nabonye ko rushobora kugira ikibazo kuko hari ahigonze cyane, mpita ndukuramo ariko akantu nyine gatoya, ntabwo ari ngombwa ngo dukuremo rwose kuturuka hasi ku kaboko. Ni ukuvuga ati nimba mwibuka neza duteranya amadekupe yacu, hari ahantu hagiye habyimbamo hazamo icyuka tukagikuramo. Rero aha naho ntabwo ari icyuka kiba kijemo, ahubwo hari ukuntu umuntu wenda ashobora kuba afite nk'akaboko gatoya, noneho bitewe n'uko amaha y'ikote wenda aba ari manini ukuntu, noneho ka kaboko kaba gatoya wajya gucya ku gipimo cy'akaboko, hari ahagana mu ko hakamera nk'ahigonze cyane cyangwa se nk'ahikase ukuntu nyine bikagaragara nabi. Noneho kugira ngo hatazateza ikibazo, hari ukuntu kari akantu kameze nk'akikase cyane, umera nk'aho kari akantu k'agakorosi gakabije ukagabanyamo gatoya, ukamera nk'aho ukibiyemo umwanya. Nibyo rero umaze gukora hariya. Wabyumvishe? Ibyo bintu ugomba kubikora. Nakubwira ati ibipimo bisa nk'aho mbihindiyeho akantu gato cyane.
iyo umaze kubikora kuri ikintu ukora hariya kuri duburiye naho ngiye kongera mafunge naho ukwaho ku bipimo, ariko urabona ko mbanje guhina hariya ku kaboko hasi kuriya. Impamvu mahinnye kuriya ni ukugira ngo nyine kwa kundi akaboko ahantu kaba kagarukira, mwarabibonye niho hamwe hari umuraba w'ipasi, kariya kagwa nsizeho hariya nkaringanije neza n'urudodo nasizemo hariya kugira ngo urudodo ruzamukire ahantu hanyarwo. Ibi bintu nkoze hano ku muntu bicanze, wibuke neza ku ipantaro ya kigabo nimba uyizi, hari ukuntu hasi bitewe n'ukuntu haba ari hato wasize nk'uri 12 cyangwa 13 cyangwa 11 haba hiberamishije cyane, ku buryo kano kantu umuntu aba yahiniyemo agerageza kongera kutire yako yo hejuru kugira ngo nibyihina bizaringanire neza n'ipantaro nyirizina y'inyuma bitazakurura. Aha rero nibyo nshatse gukora, ni ukuvuga ngo hari ahantu haca kariya kadodo niho nsize kariya kariziyeri. Ibi bintu ntibigucange, niba ubona bigucanze uzabiteranye kuri kubitekereza, nubona icyo kibazo uzongera ubikosore, kuko iyo ikibazo kibaye uhita umenya ibyo ari byo. No kuri duburiye naho mpita nsirinyaho nkamenya ngo hari ahantu haca kariya kadodo ni hehe kuri duburiye kugira ngo abe ariho mere. Wibuka neza ko ibi bintu impamvu mbikoze kuriya ni ukubera ko iyi duburiye ntabwo imanuka ngo igere ku kaboko hasi, ahubwo kaboko nyirizina karongera kakihina hasi kakazamuka imbere ku bubi, kagera imbere duburiye ikabona gufatiraho. Murabyibuka. Ahangaha rero bitewe n'aho nzaringaniriza ndabaza ngapima amaso, wenda nzaringaniriza kuri kangahe. Niba nzaringaniriza ku 8 n'igice, niko nababwiye ko ariho tugomba kuringaniriza ku 8 n'igice, nabyo mugomba kubibona. Noneho rero nyuma yaho ngomba gucumura nguturuka hariya, ariko ndabaza shyire nk'ibipimo da hejuru hose ibipimo, aho kwa kare na duburiye n'ubundi wirekuye nshaka nahita nikomereza akadodo nta kibazo. Noneho kuri duburiye nyine izaba yihinnye hariya, ndi kugerageza gusubiza wa muraba uko wari umeze byihinnye bireba hejuru kuriya. Uri kubibona? Reba ka kantu k'akaraba kari kuri duburiye kajemo bwa mbere tujya gutera ipasi hariya, mwarabibonye tujya gutangira gushyiraho duburiye, dore niho ngiye kwinganiza urudodo rugomba guca hariya. Biriya rero bihita binyizeza neza ko aho naciye ku kaboko nyirizina ari naho kuri duburiye ngiye guca, kugira ngo ikidubuzo n'umwenda original nyirizina bihura amasayizi yabyo, bihuriremo neza. N'ibiriya rero bituma bikora kuriya. Noneho hano handi hongeye guhita manura nk'umurongo hejuru ho nishaka ntabwo ndi buwapime, kubera ko n'ubundi duburiye bigomba kumera nk'aho irekuyemo gatoki. Wenda nyine ntirekure cyane taza kwizinga, ariko nyine niyo byareshya byose bikangana ni sawa kurushaho, ariko aho kugira ngo duburiye ize kuba ntoya byaruta ukayirekuramo. Mbikubwira hakiri kare. Ahangaha noneho ngiye guhita nteranya hariya nta kindi. Wabibonye? Noneho ku muntu wari uzi ngo turateranya nk'abateranya ishati, kuriya tujya guteranya ishati ugasanga ngo turahurutuye urudodo ngo tugiye gusirifiza cyangwa turasirifiye, hano ku ikote ntabwo ariko bimeze. Ikidubuzo turagiteranya ukwacyo n'akaboko nyirizina ukwako, kugira ngo kubahiriza amabwiriza yose yo kudoda ikote. Reba n'ubundi narabikubwiye njya guteranya igipande cy'imbere n'icy'inyuma ku ikote nyirizina, ku bipande by'imbere n'iby'inyuma nakubwira ngo duburiye ukwayo igitenge ukwacyo. Si wabibonye? Nawe akaboko niko bimeze, utazagira ngo tuzabifatanya. Oya, nizere ko kandi usobanukiwe neza. Buriya binankundiye ko nteye ipasi naho nayitera hariya, gusa nyine biragoye, ariko ndaza kugerageza turebe ko byashoboka. Wabonye ukuntu harandi kuhateranya? Reba ahantu mbaye nk'ugarukiye, noneho harangiye kumera nk'aho nyine mbiramishije. Reba banza ubyitegereze neza. Biri impamvu ndimo ndabitinza kuriya ni ukugira ngo wowe ubashe kubibona neza, mbikore gahoro nitonze, ntabyo guhita nihuta sange ntabwo bibonye. Impamvu ngarukirije hariya ngarukiye urahabonye? Cyitegereze neza harangarukiye, kuko uraje bisobanukirwa. Reba hano mise njya kuri ka kaboko noneho kacu, mise nturuka handi hejuru nyine hariya nasize twa tureziyeri hejuru, ngiye guhita manura akadodo kagwe muri kariya kahariya. Kano kadodo kitegereje kaba kameze nk'akaberamishije, kuko hasi ku kaboko bari hatoya, guturuka hariya hejuru mpereye akadodo haba hatangiye kuba hanini, rero kaba kameze nk'akaberamishije. Niyo mpamvu ndabanza gushyiramo twa tureziyeri kuri cya gipimo kwa kundi, kugira ngo ikidubuzo kitazegera cyane kigahambira akaboko, ukabona kagushagaye nyine kakurekuye, naho ikidubuzo aricyo cyaguhambiriye nk'imbere. Biriya byose nibyo mba ndi kwirinda. Noneho nimara guteranya hariya ku gitenge ukwacyo na duburiye nayo ngiye kuyiteranya ukwayo, noneho sasa rero nzi kubihuriza hamwe. Wabibonye? Dore biraza kuza kuba bimeze kuriya. Ni ukuvuga ngo zino kutire ngomba kuzisanza neza, namara kuzisanza nkabona kubihina kuriya, ariko nazishanjije. Wabibonye? Dore n'ibiramba nshaka, nizere ko urimo urabibona.
gusa hari akantu ntibanzeho gukora cyane muri rino somo kubera ko twakoze mu gitenge, naho ubundi aritise hari n'ukuntu ujya ahandi inyuma hamwe twagiye turenzamo ngo duburire ngo igomba ngo kwihina hasi ukongera ukasa n'uhafofeye kugira ngo duburire itaba yakeguka ku hantu ntigeze mfunga inguni zaho. Hari ahantu rego umuntu atabasha kugira ngo afunge inguni, ariko hano ku kaboko niho higaragaza cyane. Kubera ko hano ndafunga inguni hari ku iteranyirizo gusa, ahagana hejuru nta nguni zihari. Rero aha ngaha nongeye kuhateranya kwa kundi mere nk'aho mpaberamishije. Bino bintu wabibonye, duburire maze nyiteranye yose irangire kugera hasi, noneho nyuma ndogera ze kubihuza n'akaboko. Niyo mpamvu akaboko ndamanje guca akantu gato cyagiye bwa mbere. Ubwo abantu batarebye episode yabanjirije ingi ntabwo bari kubisobanukirwa, n'abantu mwabyibagiwe musubize inyuma mujye kureba, kubera ko tuvuye muri weekend kandi ku cyumweru ntabwo twize narababwiye. Umuntu uri muri groupe ababizi, umuntu utari muri groupe wasanga yarakaye ngo n'ubundi bino bintu ngo abatinda ngo ejo kuki tutize, kandi umuntu uri muri groupe byose arabizi, narabivuze ejo. Navuze ati rwose uno munsi murihangana, reka ku cyumweru nanjye ngomba gukoma akaruhuko, gusa nyine hari igihe kwiga bitewe n'umwanya nabonye, ariko ubundi ku cyumweru ngomba gufata akaruhuko nibura ngacishamo umunsi umwe mu cyumweru cyose, indi minsi yose turiga. No ku cyumweru nabwo mbonye uburyo mbahereza amasomo, ariko ejo nabahaye amamodeli gusa. Bari umuntu wavuga ati nese ko waduha amamodeli kutaduhereza nk'amasomo. Amasomo erega buriya abatandukanye na modeli. Hakoze gufata video ukayiditinga ibintu nk'iyo yize ngo ni ibintu biba byoroshye. Noneho na za nkunga nyine murabona harimo abantengushye, nakunda rero se nyine ko ntajya mu bintu byo kubarakariya, ariko nyine ndambyageza mwubahiriza amagahunda ko nanjye biramfasha, bituma tugera kure cyane bishoboka. Nibyo sawa. Umuntu rero ndagira ngo mbwire umuntu wambajije ikibazo kivuga ngo none se ko nshaka gutera ikora ngo riryamye nyine ikora rimeze nk'irarya ku ikote, nshaka kurikora mu ikanzu ntabikora gute? Ntabwo naguhereza video ngo bikunde atari isomo nakoze, kubikubwira gusa ntiwabyumva. Tegereza ubu tugiye kubigeraho mu kanya ukuntu batera rirakora, hari n'abarishyira ku ikanzu da. Hano rero nongeye gutandukanya za kutire zo kuri duburire, ariko hari ahantu mbona wagira ngo bisa n'ibyakuruye. Kara kantu reka ngakuremo, ni akantu k'akadodo kuko harahagiyemo indodo ebyiri, hari ako nsizemo ngira ngo marekureho gatoya, nyine katari gahuye na kakandi, bitewe n'uko hari ukuntu mara gushyiramo urudodo wajya guhuza duburire n'igitenge ukabona ntabwo biri kureshya. Icyo gihe ureba ikiri kuba kinini, cyane cyane igitenge cyo cyorera ko cyakiri ku bipimo bya nyacyo, ahubwo duburire niyo ushobora kongera cyangwa se ukayigabanya kugira ngo ubinganyishe n'igitenge. Rero aha ngaha bisa nk'aho ari byo, gusa nubwo bitari biteye ikibazo cyane, ni uko nasizemo utudodo tubiri ariko kamwe muri ko ndimo ndagakuramo. Bino bintu nyine hari igihe ubona bicanganya, ariko ubundi iyo ubibonye gutya nawe ukagerageza ukabikora uhita ubona ko bisobanutse, biba binoroshye. Ariko hari igihe nka wa muntu w'umushakashatsi atavuga ati none se buriya kari akadodo kari he, none se buriya byari birekuye gutera ko numva ntari kubikurura neza, ariko buriya iyo ubikoze uhita ubikurura neza pe. Kubikurura nyine uhita ubivumbura neza ukamenya ibyo ari byo. Hariya rero sasa nyuma yo gusanza kutire zo kuri duburire ngasanza neza ku gitenge, ngiye guhita noneho mpuza hasi sasa rero rwa rudodo mwibuka nasizemo cyagiye bwa mbere hasi ku kaboko, noneho ngiye kurwambutsa ruzenguruka akaboko kose. Nangaha rutari rwakageze hano mu iteranyirizo naho ruhagere, ariko icyitonderwa amakutire yose nzaba nayashanjije. Ibyo bintu ugomba kubimenya, byitegereze neza. Nibyo ngubu tugiye kureba ukuntu tubikora. Somo ryacu riri hafi gusatira ku musozo. Hano hantu hari ahantu hatifunditse neza, ndashaka kugira ngo mafundike neza kubera ko ndabona ko nkuye nk'urudodo nabimera nk'aho duciye. Murabyihanganira, nta bindi birenze hano ngiye kuhakora. Reko ranguye nk'urudodo kandi duburire. Ikibazo cya duburire iba yorohereye cyane. Hari n'imashini zitapfa kwidoda zikayifata nk'aho ari gapira. Rero hari ukuntu wadoda umva ntushyireho ikiganza ngo uyifate igahita yizinga neza ukajya gutera froze. Kubera iki? Wenda amenyeye wasanga ari mashyashya cyangwa abakimwe ari marasunika umwenda cyane, bitewe nuko duburire bari akenda koroshye. Noneho ko amenya ashyiramo speed mu gusunika iyo duburire, ari nako duburire itayizinga kugira ngo yijyane inyuma. Murabizi. Rero bigasaba ko umuntu ashyiraho ikiganza kugira ngo ayifate neza, ayitware neza hari mu mashini. Ibyo bintu birumvikana. Rero niyo mpamvu ubona ko duburire nyine irimo irandushya, ariko ndagerageza mbikore neza.
ni biriya rero umuntu aba agomba gukora ibi byose ubonye hano ku kaboko uba ugomba kubyubahiriza, kubera ko utabyubahirije nyine handi usanga haje nk'ibibazo wagateranyije nabi. Niyo mpamvu akenshi ikoti abantu benshi bararitinya nyine kubera utubazo nk'utu ngutu rwose umuntu abahura narwo, ugasanga bamwe na bamwe barabyirengagije ngo wapi sinakora amakote, ugasanga naho na wundi uyakora arazwi cyane yubatse izina kubera iki abihereza umwanya. Ibi rero nawe utangiye kwiga uwihaye umwanya wamenyekana cyane ukaba n'uwa mbere mu gukora ikoti rwose. Nta bintu biba birenze, narakubwiye ati ibintu byose kenshi aba ari foromire bikorwa gutya. Izi nzira hano ngiye guca nk'umuzenguruko w'akaboko nk'ibisanzwe, ariko mushyiremo hariya hari umuraba w'ipasi hano hasi niho mpimiye, kubera ko niho akaboko kacu kihinira naho kagarukira. Ubonye ko ari 8 nsizemo 4, hano hejuru nshyiramo bya bipimo. Ibi byose mwarabibonye. Erega narakubwiye ati wowe umenya ko ibintu byinshi ubundi icyo bavuga foromire uzi icyo ari cyo. Ni ukuvuga ngo ni ukubwira ati ca muri zino nzira uce muri ziriya ukora ibi uragera ku gisubizo. Urumva ko foromire biba byoroshye, ushaka abantu biboroka. Hari abantu bavuga ati wenda kuboroka si byiza, biba byiza iyo bifashe ukanabifata ukamenya imva n'imvano yabyo, ariko unanabiborotse nabwo foromire nta kibazo ipfa kuba ari inzira ya nyayo. Niyo mpamvu akenshi biriya rero wenda nko mu ishuri nko mu mibare, niba umuntu kwiga nk'imibare bavuga ati foromire ni iyi ngiyi kugeza ku gisubizo. Wowe ukamenya ngo foromire ni iyi, ku buryo utazi foromire utanakigeraho. Rero hano niba nkubwira ati ikote barikata gutya, ahangaha urabona ko igipimo cy'amaha nkibuzemo wa 8 n'igice, za fronse ngiye kuzirekuraho kugira ndebe ko nawe ubona, ukamenya ko ari nka foromire ndi kuguhereza. Nawe mu gihe uzabikora niko uzabikora, inzira yose wabikoramo, size yose umuntu yaba afite, yaba ari munini yaba ari muto, n'ubundi shakamo cya gipimo uzaringaniriza amaha hariya aba ari cyo ushyiraho, urumva ko byose ari foromire. Ni bose Madrid Rwanda TV rero, bye bye, ndabakunda cyane. Reka tuzabonane muri season ya 18 episode 46 coming soon. Kandi ikindi umenye neza ko wakoze subscribe, si ibyo gusa nimero y'inkunga ngiyaho ngaho, kubera iki utari kudushyigikira kandi ubona ko turi gukora ibintu bibyiza birushaho kubafasha, kubera iki koko? Erega umenye ko n'abandi bantu bakora imirimo igiye itandukanye bashyiraho ngo ni uburyo bw'inkunga ngo ukeneye kudushyigikira. Nene yibaze ko ubu bumenyi buzagufasha kugira wenda indi mibereho idasanzwe, kwaguka mu bumenyi, ukamenya gukora ikote n'ibintu nk'ibyo n'ibindi bigiye bitandukanye. Kubera iki utagerageza kudushyigikira kugira ngo dukore n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye? Unyandikiye kuri WhatsApp inkunga ucishe kuri iyo nimero, ku kindi kibazo ukeneye nko nagusobanurira byose bibera kuri WhatsApp. Bye bye, ni Voice Madrid Rwanda TV, ndabakunda cyane.